Urubyiruko ni abantu baba bashaka imirimo, ndetse rimwe na rimwe imirimo yo kwikorera ukabona bidakunda kubera ko baba badafite ibituma babona amafaranga y'inguzanyo mu mabanki. Niyo mpamvu twanafashe umwanzuro w'uko dukorana n'amatsinda kugira ngo amafaranga yabo ubwabo ariyo bakoresha. Birumvikana ko rero ubushomeri ari bwinshi mu rubyiruko, cyane cyane urubyiruko rutize ruri mu giturage. Izo ni ingorane duhura nazo kuko ubushobozi dufite ntabwo bugera ku rubyiruko rwifuza ibyo dukora. Nk'ubu dufite urubyiruko rwinshi mu turere twinshi twifuza ko tugerayo, ariko turagira ubushobozi bwo kugerayo. Tukumva wenda minsi iri imbere tugenda twagura amarembo mu buryo ubushobozi bugenda buboneka, ariko twifuza ko twagirana n'indi miryango kugira ngo tugere ku rubyiruko rwinshi. Impungenge cyangwa se ingorane ni uko dufite urubyiruko rudusaba ibikorwa dukora, ariko tudafite ubushobozi buhagije bwo kurujyaho rwose.